kumwogoshera ku muhanda se ahangane ho saro yawe iri cyangwa ugenda uzenguruka ntagari hiri ngenda nzenguruka aho ngeze ndogosha niyo nsanze umuntu muri murimo ndamwogosha mbi atinyogosha ushobora gusanga n'umuntu mu murimo ukamwogosha mwogosha cyase yagiye guhinga yajyanye n'abana akambwira ati banyogoshe bari bujye ku ishuri Yes, reka mbashimire cyane mwese abadukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV. Nshimire buri muntu wese wakoze subscribe. Nizere yuko mukomeje kumererwa neza. Nkuko mubibona rero aha hantu turi mu cyaro kimwe hano ni mu Rwanda, ni mu mudugudu wa Kavumu akagari ka Ruyanza umurenge wa Nyarubaka akarere naka Kamonyi intara n'amajyepfo. Anga rero nkuko uri kubireba ku mashusho yacu cyangwa se nkuko birimo bigaragara no mu mama arimo arogosha. Uyu mama akazi cye nta kandi kazi akora uretse kuzenguruka iki cyaro cyose urimo urabona hano. Arakizenguruka akagenda ashakisha abantu yogosha mu ngo. Niko kazi kamutunze. Yatubwiye yuko ari akazi ashobora gukoreramo amafaranga. Yambwiye ngo amafaranga akorera na amafaranga agera kuri 800 cyangwa se hagati ya 800 n'igihumbi niyo mafaranga akorera ku munsi. Ariko kuri we avuga yuko ari amafaranga menshi cyane. Niwe muntu wogosha abantu batandukanye bo muri izi karitsiye. Niwe wagafashe saro ye arayigendana imashini ye nkuko muri kubyumva cyangwa se nkuko muri kubibona irimo irahuma ntumbaze ngayicaginga gute ariko icyo ngiye gukora ngiye kuganira nawe agire byinshi adusobanurira tuganire nawe ko tubonye ni ibintu bidasanzwe ni ibintu byiza cyane n'umu mama arakuze urabona ni umuntu nyine utunze urugo ariko aka kazi niko kamutunze agenda azenguruka muri aya makaritsiye mama mwiriwe akazi keza ndimo ndakubona uri mu biki? Kogosha. Kuri kogoshera ku muhanda. Ni kwa kazi kanje ngakora imashini yanjye ndayicaginga nkayigenda. Imashini ubu wayicaje? Nka telefone. Mbafite na cagi yayo. Use ko nabonye zikaritse nta muriro urimo umuriro uvana. Imashini yanjye iracaginga. Ucaginga kuwe muri mufite umuriro w'amashanyarazi? W'imirasire ntabwo ari amashanyarazi. None si uwo mwana ko wamwicaje hasi buraraguha angahe? Arama 50. Urabona se ubu ni wowe wogosha abantu bose batuye muri izi karitsiye? Abana ni njye ubogosha n'abamama n'abasaza n'abakecuru batava mu rugo n'abadamu. Uri kumwogoshera ku muhanda se ahangane ho saro yawe iri cyangwa ugenda uzenguruka? Ntabwo ari hiri ngenda nzenguruka aho ngeze ndogosha niyo nsanze umuntu mu murimo ndamwogosha mbi atinyogosha. Ushobora gusanga n'umuntu mu murimo ukamwogosha? Mwogosha. Cyase yagiye guhinga yajyanye n'abana akambwira ati banyogoshe bari bujye ku ishuri. Ese guhera muri iki gitondo ubu ngubu tugeze nko mu masaha ine gutya saa tatu umaze kogosha abantu bangahe? Kubera ko rero mu gitondo haje umuntu umwe nogosha w'umudamu niwe wansanze mu rugo ubwo akazi mba ntaragatangira ngenda mfite gahunda y'abantu myo cyangwa se naba nabuze amafaranga nkahita mfata imashini yanjye nkajya mu misozi. Hari abagutumaho? Baraguhamagara se? Barampamagara bantumaho nk'umuntu ubunzi. Akampamagara akantu ma tuzaza nyogoshera abana mu rugo. None se aguhamagara kuri telefone? Oya ntumaho nk'undi muntu abona hafi ye. Nose nta kanimero ufite ukoresha ku buryo ashobora kuguhamagara? Telefone ntayo nari mfite ariko ubu narayibonye ngiye kuzajya nyiba. Nonese aho kugira ngo agutumeho wagiye umuha nimero yawe akaguhamagara? Nari ntarabona telefone na gatangiye ntayo mfite. Bakambwira ngo njye ngura telefone ngo bajye bampamagara mbahe nimero zawe. Ese ibintu wabitangiye ryari? Ibintu nari mfite umurasire mu rugo mbona uri gupfa ubusa mbona ikibazo cy'ubukene mu rugo abana biga. Ubwo rero nabandi numvise kuri radiyo bibogisi ivuga ngo itanga akamashini mpita ngenda ndakabaka nta nubwo nari nzi kogosha hari n'Imana yabinshyizemo mpita mbimenya gutyo bigenda biza mu mutwe ngiye abandi ngo banyigisha bogoshi barabyanga ubwo rero Imana igenda ibinyigisha nanjye mbimenya gutyo ntawabinyigishije mfite imyaka 43 niho nabyihangiye. Imyaka ingahe? 43. Ufite imyaka 43. Uri umumama se urubatse? Uri umumama mfite umugabo n'abana batandatu. N'abana batandatu. Ubwo
Mbese ko imashini yari izimye byari bigenze gute? Yari pfuye yagize ikibazo yarapfuye. Eh yarapfuye. Nitwo nyicaniraho ndatuzirikana nanyiza nkanaduhambura. Mbese ufite imashini zinga? Fite imwe yonyine. Hari n'umushinga wari warampaye indi mashine wife hash ariko nabonye igira ikibazo ibi ya pirate ishashi yayirashye. Bayiguhaye se byari byagenze gute? Kwari ukugufasha cyangwa n'umushinga bari bazanye barakureba bahita bakumenya barayiguha? Ni umukozi waho wari uje kureba abana bo muri FH bari mu rugo nyina yantumyeho ansanga yabonye uko nogosha aranyitegereza nawe arambaza nk'uko namwe muri kumbaza. Ngiye kumva numva arambwiye ati ngiye kukugira inama uzagende ku mushinga bazaguha imashini ati kandi bizagufasha. Ubwo rero niwe wangira inama yo kujya njyewe gutyo wabampaye imashini ariko yarapfuye. Iyo mashini nayo yaracyagingwaga se? Oya, yari iy'umuriro. Mbese wayikoreshaga? Najyaga nk'ahantu hari umuriro nkacagingirayo nk'umwana aje kundeba nkamujyanayo nkamwogosha. Hano se mama ufite ahantu hari umuriro? Hari hirya hari ahantu ntuye hari umuriro mu mudugudu. Umuriro w'amashanyarazi usanzwe cyangwa ni uyu w'imirasire? Usanzwe. Arahari nayo yagara. Ntayo najyaga mu rugo rw'umuturage ufite umuriro nkacaginga nkogosha. Harya ubu ngogoshera amafaranga angahe? 50. Abana ni 50, abadamu ni 150, abagabo n'abakecuru ni 100. Gusa ubogosha neza ku buryo wogosha umuntu umunsi umwe akongera akagaruka? Baragaruka rwose benshi. Bamwe bakanantumaho abana babirukanye ku ishuri kubera nanjye mba mfite utundi nkora mu rugo nkabura ukongera. Ni benshi baba banshaka bamwe ndanabyibagirwa rwose twahura akambwira ati warampemuke. Ufite abakiriya benshi ku buryo hari n'abo wibagira? Benshi kuko kugenda ubu bisigaye binshanga kubera n'akazi ko mu rugo. Mbese nta bandi bantu bakora akazi nk'aka hano muri izi karitsiye? Nta wundi ugakora ni njye. Ni wowe wenyine? Niyo mpamvu wabafatisha? Ngo bigeze no kumbwira ngo nzasore njye muri salon mbura ubushobozi, abogoshi bakajya bambwira ngo nzasore ngo nishake nzirukanke ngere hehe ngo mbatwara abakiriya. Hari abandi bogoshi bari muri izi? Barahari bari ku gasantere. Ubu baba barajyanye amafaranga? Ku gasantere se n'aha ngaha turi ukwagera ni nk'iminota ingahe? Ku gasantere? Harimo nk'iminota 30. Urumva ni kure, niyo mpamvu nabo baba wabafatisha? Ndatera no mu yindi midugudu nkajyayo ahantu kure cyane. Umucongo w'umwana nurangiza kumwogosha uramwogosha neza ku buryo umucongo w'umuri? None se wajya ushaka agatebe ukakagendanaho kugira ngo umwicaze hasi? Buriya ntaba ari kuvunika cyangwa nawe ntuba uri kuvunika? Kamvu nawe ntavunika n'ingivunika? N'ingivunika? N'ingivunika mu mugo? Ubu ni nk'ubu impamvu ubona itari kogosha neza ntabwo ndayicyajisha. Nyijyana ku hari abantu bashinzwe gucyaza imashini ubwo narabamenye nanjye ndayijyana bakayityaza. Niyo mpamvu ubona itari kogosha neza isa n'iyagimbye. Harya ngo ubu ku munsi wakogosha nk'abantu bangahe? Hari igihe nogosha nk'icumi bitewe n'uko abana ku ishuri baba babirukanye, bamwe bamaze kumenya bansanga mu rugo. Nk'iyo ari kuwa gatandatu. Iyo birukanye abana nawe uba umeze neza? Bameze neza, mbanabonye abana, mbanabonye ay'umunyu. Ntabwo ujya usenga Imana bahore babirukanye? Oya, ntabwo ibyo nabyifuza. N'abogoshi nabo baba bayakeneye, ntabwo nabatwara abakiriya kandi basora cyane. Ariko ni wowe ufite abakiriya benshi kurusha abogoshi? Nk'ubu hari n'agashuri ka garidiyene k'abana batoya najyaga kogosha y'abarimu bari barampaye isoko. Bari baraguhaye isoko? Iki kirakashinga wagitsindiye gute? Naragiye mvugana n'abarimu bo muri garidiyene, arambwira tugize ubogosha. Nanjye najyaga nkabwira nti ejo muzaza n'amafaranga mbogosha, naba ntagiyeho bakayasigira umwarimu wabo. Iyo garidiyene yitwa ngo iki? Iba hariya kunoza. Hajya garidiyene hariya yitwa ngo iki? Ntabwo nyibuka. Riri mu wundi mudugudu wa Mbare. Nawe urakaza ahubwo. Ubwo hari n'undi mwarimu wambwiraga ngo nzajya gufata isoko ku mashuri yabo njye nogosha abana. Ndababwira nti ntabwo naza ntabasoze ntibatuma ntogosha, ubwo nirororera kugera sinajyayo. None se abasoze bazaba bamenya kuri kogosha?
babimenye uko ndabyirinda hari nabampamagara baturanye na salon nkajya kubogosha ariko bamwe nkabyangana mvuga nti bamerera nayo none se ubundi baba bangamiye hi uko ngewe ntasora bo barasose nkabatwara abakiri none se wagiye utanga umusoro nago ndabona amafaranga yo gutanga umusoro harya ku munsi sibwo ukorera nk'amafaranga hanga ugereranyije ni nk'igihumbi cyamagana inani bitewe n'abakiri yanabonye n'igihumbi cyangwa magana inani ayo mafaranga ubwo nko ku kwezi ushobora kubika nkangahe ku kwezi ni nka bitanu nk'uko mubibona rero uno mu mama urabona ari kumurya umucongo umwana yateze rwose ameze neza umucongo barimo barawumurya na brag na mikino none se mama ubungubu ntabwo ushobora kumukata bambizi maze kubimenyera ntabwo wamukata nta muntu ugikomeretse bafite na rukoro ngendana ufite na rukoro ahubwo ndashaka kureba iya rukoro ushyiraho noneho aka hasigayemo gake asigayemo gake bakanaka ari kogosha abana nka batatu bonyine kagahita gashira none se kuba waguze gake kandi uburi gukorera amasaha nyine iminsi kari agacuka nari naguze ubu ni yanyu misigaye akamashini se urabona ibiri ikintu gikoreshwa n'abantu benshi hari igihe gishobora gutera indwara cyangwa se ugasanga kirimo mikorobe urayihanagura ku buryo ibimeze neza hari nk'umwana uba ufite ibihushi mu mutwe iyo bamaze kumwogosha imashini mpita nyishyiraho rukoro nkayihanagura kugira ngo wa mwana atanduze undi cyangwa namukomerekeje nyimushyiraho ariko nabanjeho rukoro nangiza no kumwogosha nkamusiga ugakorera isuku neza ku buryo uba wizeye isuku yako kuko batayizeye ababyeyi babo ntabwo bambwira ngo mbogoshe none se ukurikije wenda aka kazi kawe wikorera uvuga yuko kagutunze ndetse n'ibintu bifasha abantu benshi urumva abantu benshi baragukenera ni icyo cyifuzo cyawe icyifuzo cyanjye ni uko nyine mbonye umuntu ntera inkunga nkabona saro nakomeza umurimo wanjye nkawukora yagusanga njyanuye mu mudugudu ukurikirana n'uyu nguyu ni hirya ho gatoya aho bita mu Gatagara mu murenge wa Nyarubaka kagari ka Ruyanza none se ufite nimero ya telefone ukoresha ku buryo n'umuntu ushaka kogosha cyangwa n'undi muntu ugushaka yakubona ndayifite ntabwo ivaho ibiriho amasaha 24 ntabwo ivaho cyangwa igihe izima wowe wabuze umuriro oya umuriro kubera uwo nguwo mfite nanawucagingaho ntabwo ijya ubura umuriro ubuse nk'umuntu ushaka kugufasha ngaho muhe nimero noneho mubwiye atari ku bundi ko mubona akazi nagatangiye buriya nta kintu mwanyongereraho nimero kereka ndebye muri telefone ntabwo nyizi mu mutwe urihombe niba utayizi mu mutwe ndeberamo manwe niwe yigendeye yayijyanye manweri yigendeye kandi wari ugiye kureba nimero kayizane mu ubu ngubu rwose nararebye mama wawe ureba cyangwa uwe hirya mbe odeta yanditseho odeta manweri nayirebe ubundi noneho ubwira abantu atari ku bundi ko mubona akazi nagatangiye nta kintu mwe mwanyongereraho niba ari na ka mobayiro mani rega basunike bakansunike ubwo umwana umaze kumusiga ka rukoro imaze kumusiga wamurangije neza kugira ngo n'ibihushi byo mu mutwe bitazamo cyangwa imiburo turi gushyiramo ako gatenge se ufite niko na naga imisatsi itabajyaho nako mbambika none se buriya ko kaba gafite isuku ku buryo ukizeye agafura iyo kamaze kwandura ndagafura nkanamuhanagura neza akagenda akeye burahita ajya ku ishuri bari baranabirukanye abyungukiyemo izi nimero zanshanze rwose iri guhita ivamo irimo irahita ivamo iri kwizima zeru 7 53 64
Nanjye rero ubu ngubu nanjye nihangiye umurimo wo kogosha. Nanjye ubu ngubu nihangiye umurimo wo kogosha. Ubu ngubu nta muterankunga mfite uko nabuze ubushobozi bwo kujya muri salo ngo njye kwicara hamwe n'abandi twogoshanye. Nk'ubu hari nk'abadamu bari bazi gukora imisatsi, ndababwira ngo bazaze twifatanye twese, njye mbogosha bo batera kanta, ariko ubushobozi bwarabuze. Ngo nuvuga ngo salo yanjye nyishinga ngenda, ntaho ngira nshingira salo, ngo ngenda gutyo nkogosha mu ngo abantu banumyeho akamashine kanjye ndagacaginga. Witwa nde? Umudugudu, akarere, nyine nubwo twabivuze ariko ntacyo wenda wakongera ukabibibutsa. Nitwa Ikitegetse Odeta, nkaba ndi mu mama w'abana batandatu n'umugabo. Ubwo ngubwo rero imyaka ni 43, ntuye mu murenge wa Nyarubaka, akagari ka Ruyanza, umudugudu wa Gatagara niho ntuye. Nimero zanjye ni 0 7 8 53 24 670. Uwanshaka yambariza kuri izi nimero. Irabaruye Itegetse Odeta. Ese mama, ubu ngubu ugiye gukomeza akazi? Ugiye gukomeza kuzengura? Hari umuntu waguhamagaye? Niyo mpamvu nari nyitwaje, kubera abana bana mfitemo umwana wirukamo. Ngo niyo mpamvu nari nyitwaje, ntihagire abana babonekamo mbogoshe, kuko n'ubushize hari abo nogoshemo. Uzanye n'umwana wawe hano mu mashiga? Nawe arimo, mfite umwana urimo. Ni ukuvuga ngo n'abaturanyi iyo mbona badafite amafaranga abana babo ndabogosha. Ku buntu iyo mbona umusatsi wabo warajije ndabogosha, iwabo bakazayama. N'umuntu yambwira ati nyogoshera abana ejo nzaguha igiceri, ngo nkabogosha umwana ntasiba ishuri kubera umusatsi. Kuriya mba mbaca makeya. Mama, rwose akazi keza. Murakoze. Umunsi urateganya kogosha nk'abantu bangahe? Umunsi ndogosha nk'abantu batanu. Ubwo nta mafaranga yawe ngaho uraba wibitseho? Batanu ubwo ni amafaranga 250. Abana 10 ni 500. Ebana, ndumva ufite amafaranga nubwo atari menshi cyane nkurikije umuntu uba mu mujyi wa Kigali, ariko umuntu uba hano ni menshi. Ni menshi, n'ubundi iyo nteye nkagenda wenda nazindutse nka mu gitondo n'igihumbi ndagicyura kugera saa 9. Ubwo umunyu sinawubura, isabune sinayibura, ngo mbese iyo nyabonye hari utubazo akemura mu rugo. Kuko mfite n'abana biga amashuri batatu, ubwo hari igihe nk'ubu ntarabona ubushobozi bwo kubarihirira biga batarya, twaduceri nka tuba bakagenda bakagura nk'irindazi saa sita. Umugabo wawe wakora iki? Umugabo wanjye nawe yari umusirikare, ariko nawe yaramugaye, afite akaraka k'izamu, akora nijoro. Murafatanya mwese? Nyine niyo mpamvu nihangiye imirimo, n'ahantu akorera ni kuraratega. Ndabana reka ndebe ko yazajya abona n'udufaranga two gutegesha. Murakoze cyane rero. Murakoze. Akazi keza. Naam. Komeza ubogoshe.